Hello guys, ndagushimiye cyane wowe tubana umunsi ku munsi, ndagushimiye cyane by'umwihariko wowe wamaze gukanda subscribe. Guys, muri iyi video ngiye kukwereka uburyo bungahe? Uburyo butatu ushobora kuba wagenza ute wakoreramo amafaranga kuri YouTube, ukaba wafunguza channel. Wamaze gufunguza channel, noneho mbese ukeneye content ushobora kuba wagenza ute wakorera kuri YouTube, baka mbese ukaba wabasha kuba wagenza ute wakorera amafaranga nk'abandi bantu bagenza ute bakora amafaranga kuri YouTube. Ni uburyo butatu ngiye kukwereka hano ushobora kuba wagenza ute wakora video, mbese content ukaba wagenza ute. Hari abakina comedy, hari abahanzi, hari mbese hari abakora nk'ibi byo ndi gukora. Guys, ubwo uramutse ufashe iyi video yanjye ukaba wayishyira kuri YouTube atari iyanjye, bashobora kuba bagenza ute bagutera copyright. Noneho rero ngewe ngiye kukwereka uburyo ushobora kuba wagenza ute, uraza guhitamo, ube wahitamo bitewe n'ibyo uba wagenza ute, ibintu ukunda, ukaba wabasha kuba wagenza ute nawe wakwikora, mbese wakwikorera ibyawe guys, kandi byiza cyane, mbese bifite mbese bigezweho cyane. Guys, umuntu turi burebane iyi video araba afite ubushobozi bwo kuba nawe yagenze yakwikorera content ye ku giti cye, mbese agakora video nziza cyane bitamusabye igishoro kinini cyane, mbese nta bintu byinshi bigenze bimusabye we. Ikintu biragusaba kuba wareba iyi video kugeza irangiye, kuko umuntu turi burebane iyi video araba afite ubushobozi bwo kuba nawe yagenze yakwikorera video nk'iyi ngiyi, cyangwa agakora indi video runaka bitewe n'amahitamo araba yagenze ute yahisemo. Ngiye tugiye kubana, nitwa Mugisha TV Official. Niba ari ubwa mbere umbonye, uraza gukanda subscribe, ukanda like. Nimba ufite igitekerezo, ikibazo, cyangwa hari ikintu ushaka ko nazakubwiraho ubutaha, uraza hano hasi muri comment ucyandikemo aho hasi, maze ubutaha aricyo nzagenda nzagukorera. Guys, ntabwo nshaka kujya muri byinshi, nshaka ngo tujyane akantu ku kandi, intambwe ku kandi, kuko ikintu cya mbere hano mbanza kuba nagusaba, niba utarakanda subscribe, ndagusabye kanda subscribe. Ufite ikibazo, igitekerezo, inyunganizi, aho hasi muri comment ndahita nkusubiza nonaha, maze tugende ngufashe. So mbo nk'ibisanzwe rero, hano kuri YouTube isaba ngo mbese ube ushyiraho ibintu byawe, mbese bisaba ngo ugire ibintu byawe, video yawe ku giti cyawe, mbese aba ari video yawe ku giti cyawe, nta wundi muntu muganitse muyihuriyeho, ari iyawe utarayishishuye, mbese ari iyawe guys. Ubwo rero ngwino turebane neza, maze tugenze, maze turusheho kuba twasobanukirwa. Guys, ikintu cya mbere ushobora kuba wagenza ute wakora, tujyane akantu ku kandi guys, ariko banza ukande subscribe maze tugomeze tujyane. Ikintu cya mbere ushobora kuba wakora, ushobora kuba waza hehe? Waza aha kuri YouTube. Ushobora kuba waza ahangaha kuri YouTube yawe guys. Ushobora kuba waganze waza kuri YouTube yawe, ukaba waganze waza hano kuri YouTube yawe, ukaba waza kuri YouTube yawe guys. Tujyane akantu ku kandi guys. Ubu ni uburyo bwa mbere nshaka kuba nagenze nakwereka ushobora kuba wagenze wakoreramo amafaranga bitakugoye cyane, bitakugoye, ukaba wabasha kuba wagenza mbese ugakoresha content yawe guys, ukayikoresha neza cyane. Hano ikintu biragusaba, ushobora kuza hano. Iyi ni intambwe ya mbere, tujyane akantu ku kandi guys. Reba nk'ubu uramutse uje ukagenza ute, ukaza hano muri search, ugakora research ya mbese ugakora research yo kuri YouTube, ukandikamo Mugisha TV Official. Nizere ko turi kujyana akantu ku kandi guys. Ukandikamo gutya guys, ukagenza ugasearchinga guys. Tujyane akantu ku kandi guys, tujyane akantu ku kandi guys. Noneho wamara kugenza, wamara kugera ahangaha gutya, urabona urahita uri kuyibona hano hejuru, urimo urayibona iriho kano gafoto. Ndizera ko urimo uragenza urayibona. Uraza ugenze, uraza uyikandeho guys. Tujyane akantu ku kandi guys, tujyane akantu ku kandi, tujyane akantu ku kandi guys. Noneho guys, ugahita uza ukagenze, urahita uza ugenze. Ukande hano handitse, mbese urahita uza ukande ahangaha, tujyane akantu ku kandi. Guys, nakweretse iti iyi ni intambwe ya mbere ushobora kuba wagenze wakoresha, ukaba warushaho kuba wagenze ute mbese warushaho kuba wasobanukirwa. Guys, noneho ukagenza ute? Ukaba ukaza ukakanda gutya, tujyane akantu ku kandi. Uru ni urugero ndi kugenza, ni urugero ndi kuguhereza ushobora kuba wagenze wakoresha bitewe n'iki, bitewe mbese n'uburyo ushaka, mbese na video zawe ushaka kuba wagenze wazikora. Uraza hano kuri YouTube ugahitamo ikintu cyose ugenze ushaka. Ushobora kuba wahitamo, mbese wahitamo gukina comedy, cyangwa ugakora ibi ngibi nkora, cyangwa mbese ukaba bitewe n'ikindi kintu, guys, ugenze ushaka. Guys, noneho twebwe reka ni imagine yuko wagenze wahisemo kureba, mbese wahisemo kuba wagenze ute, wahisemo kuba wakora content nk'iyi ngiyi. Guys, ariko ikintu hano bishobora kuba byagusa, ushobora kuba washyiraho iyi video yanjye bakaba bagarutse bagutera copyright. Copyright, ikintu wowe biragusaba ngo uze urebe iyi video, wenda nurugero kaze, wenda uze urebe nk'iyi video iyi ngiyi, biragusaba ngo uze ugenze uyirebe. Guys, uraza uyiplayinge uyirebe. Guys, uraza ugenze uyirebe. Guys, uraza ugenze, ukimara kuyireba, guys, ikintu biragusa, uraza urebe nk'imba ari iyi video, ugenze uyirebe. Ntabwo ubwo ati ntabwo biragusaba kuba ugenze kuba ufite impano cyangwa kuba ufite ubundi bumenyi runaka. We ikintu biragusaba ngo ubikore gutya: uze wenda uvuga ati nahisemo iyi video, nshaka kuzajya nkora nk'iby'uyu muntu. Ariko mbese uramutse ukoze iyi video yanjye akaba ari ugenda ugashyiraho, bagutera copyright. We ikintu biragusaba, biraza ngo urebe iyi video neza, uyirebe neza, urebe ibi bintu ndi kukubwira nimba biri kugenze biri gukora neza cyane, ubirebe neza, ubyige neza. Ukimara kubimenya urahita ugenza ute? Uraza, wenda ni urugendo, dore uko wagenze wafunguza TikTok international account. Uraza urebe iyi video yose, uyirebe, ugenze uyirangize. Umara kuyirangiza, nibiba byakunze, uraba wagenze ute? Uraba nawe wamenye kuba wagenze wayifunguza iya international account. Guys, uraba wagenze wabimenye, mbese ube warangije kuba wamenya uburyo ushobora kuba wagenze wafunguza international account. None icyo gihe ikintu bigusaba, biragusaba ngo nawe uhite ugenze ute? Nawe uri mbese wirecordinge urimo ugenze ufunguza iyo international account. Ndaza kukwereka ubu application ushobora kuba wagenze wakwifashisha, ikaba yagufasha kurecordinga ibi ndi kurecordinga ndimo mbereka, ukabirecordinga bikavamo video, warangiza ukabishyira kuri YouTube, nawe mu gihe gitoya cyane ukaba mbese nawe wabasha kuba wagenze wajya ku mafaranga ya YouTube. Guys, biragusaba kuba waza urebe video, urahitamo video ushaka, ujyaga kuri YouTube ukaba wakwandikamo, wenda ushobora kuvuga ati uburyo ushobora kuba wagenze wahinga ibirayi, video ukaba wagenze wayibona, mbese uburyo ushobora kuba wagenze wakina comedy, bitewe n'icyo wanditse aho hejuru muri search ya YouTube. None YouTube igahita igenze ikuzana abantu bagenze. None ntabwo wowe washyiraho iki, ntabwo washyiraho iyo video y'abandi, kuko uramutse uyisizeho bahita bagutera copyright. Ubu nibwo buryo abantu benshi benshi cyane bakoresha. Uraza gutya nk'uku nabikoze, nafashe iyi video, nawe uraganza ute? Uje urebye ino video, urayirebye neza uko imeze cyane, nawe ugihara uganze, nawe urayirecordinze, uraje uyishyizeho kuri YouTube. Mugenzi wawe, mbese uko ugenda ugenze buriya, nakubwira ati ntabwo ushobora kuba wagenze wazamuka utajya ureba ibintu by'abandi. Guys, ikintu bigusaba ngo urebe ibintu by'abandi. Iyo umaze kureba ibintu by'abandi, nawe nibwo nabo babasha kuba baganze bareba ibintu bya naho. Nuza ukaganze ukicecekera, ukituriza kati oya, kereka niba uramutse uzi ko ufite impano, nimba uramutse ubizi. Kandi n'umuntu ufite impano bisaba ngo abanze kuba yagutse ahera kuri ibi bintu by'abandi. Buriya ngo n'umuhanzi kugira ngo abe umuhanzi, mbese abe yabasha kuba yafungura mbese indirimbo ye, abanza kuba yagenze yafungura indirimbo y'abandi akayikorera cover. Ubwo rero nawe ikintu hano biragusaba ngo ube waza ukareba iyi video, urebe neza niba ibyo bintu uri kureba bikora neza cyane. Ukimara kubona neza uko bikora neza cyane, icyo gihe uba ubonye content uba ugomba kuba waganze wakora, ukaba wabasha kwinjiza amafaranga, mbese ukabasha kwinjiza amafaranga nk'abandi, mbese nk'abandi bantu bakoresha social media. Guys, nta kindi kintu bishobora kuba byagenze, nta kindi kintu bishobora kuba byagusaba. Biragusaba ngo ubikore gutya neza cyane, ubikore neza akantu ku kandi. Guys. Guys, nkwibutsa yuko niba utarakanda subscribe, nicyo gihe ngo ukande subscribe kugira ngo hatazagira video nimwe ivuye kuri iyi channel igenze igucika. Guys, niyezere yuko aka kantu kagufashije. Guys, noneho twimukiye ku kantu k'uburyo ushobora kuba waganze warecordinga video nk'iyi ndi kurecordinga. Ese uri kwibaza ngo ese mbikora gute uku ndi gukora iyi video murimo mureba gutya, mbese nkwereka ibintu ugenda ubibona gutya ndi kubikwereka? Ese uri kwibaza ngo ese mbikora gute? Guys, ikintu nagusa, kanda subscribe, ujye aho hasi muri comment nimba ufite ikibazo, igitekerezo, aho hasi muri comment ndahari, ndahita ngusubiza. Guys, nta kindi kintu wagenze, nta kindi kintu urakora, urabikuramo bino byose, uze ushake nuza Play Store yawe. Guys, uraza ugenze uyishake. Nukimara kuyishaka, guys, nta kindi kintu urakora. Play Store yawe, guys, ngiyi, uraza uyishaka hano muri telefone, nurangiza ugenze urayifungura gutya. Guys, tujyana akantu ku kandi. Guys, ukimara kuyifungura gutya, urahita uza ukore research. Guys, urakora research, uraza ukore research, guys, ahangaha. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, numara gukora research, uraza no hejuru wandikemo record, urandikamo record. Guys, tujyane akantu ku kandi. Record search. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, ukimara gushaka iri jambo bita X Recorder, guys, niryo jambo ugomba kuba wagenza ute? X Record. Guys, babyandika gutya, X Record. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, X Record, X Recorder. Guys, X Recorder. Guys, urabona yuko ngiyi hano hasi yahise igenzuye, yahise ihaza. Guys, uraza ubyandike gutya, guys, X Recorder. Guys, urahita ugenza ute? Ikintu urakora, urahita uyidownloadinga ize muri telefone yawe. Guys, urayidownloadinga ize muri telefone yawe. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, ukihagera urabona nyinshi, ariko njyewe do urabona iyo ndi kugenza, iyo ndi gukoresha, urimo urabibona neza cyane, ngiyi, iyi ngiyi niyo ndi gukoresha. Guys, niyo kugira ngo mubone ibi bintu ndi kugenza, ndi gukora, ndi gukoresha iyi ngiyi. Guys, urayigenza, urahita uyidownloadinga, iraba imeze gutya, uyidownloadinga ize muri telefone yawe. Guys, numara kuyidownloadinga ibe muri telefone yawe. Guys, ikimara kugera muri telefone yawe, guys, nta kindi kintu urakora, urahita uyifungura. Guys, urahita uyifungura. Guys, urahita ukora hano handitse ngo update ahangaha. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, urahita ugenza uhakora. Guys, urahita uhakora. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, tujyane akantu ku kandi. Guys, nizere ko iyi video yagufashije cyane. Nimba yagufasha, hari akantu gusige, ikintu nagusaba, kanda subscribe, like, comment kugira ngo hatazagira video n'imwe ivuye kuri iyi channel igenze igucika. Guys, niba ufite ikibazo, igitekerezo, nyandikira hano hasi muri comment, unyandikire ati mfasha, mbese unsobanuza buri kimwe cyose uganze ushaka. Guys, mwibutsa yuko ntabwo mbese nifuje kuba narenga ahangaha. Niba wifuza kumenya ko iyi application ikoreshwa, guys, ndabizi wayidownloadinze igera muri telefone, ariko ufite ikibazo cy'uburyo ushobora kuba wagenze wayikoresha. Guys, uri kubona iri kugucanga. Guys, iki kibazo ndagisubiza umuntu wese wagiye hano hasi muri comment akandikamo, niho ngiye kugisubiza umuntu wese ugiye kubaza. Guys, duhure muri video z'ubutaha. Kandi ikintu njye nagenda nakwibukije, ugomba kuba waganitse wakanda subscribe. Wifuza kwamamaza kuri izi video zacu, nimero zacu ni 0780188704. Guys, 0780188704.